Shalom, shalom, Yesu ashimwe cyane, Imana ibahe umugisha abantu tuye tubana umunsi ku munsi, Imana ibagirire neza kandi biteho. Ndagarutse kugira ngo tuganire. Ni ukuri ujye ureba, buriya Imana iduhaye fagitire y'umwuka twahumetse twabasha kuwishyura. Reka nemere ko wabasha kuwishyura. Ariko se wawishyura imyaka ingana n'iyo ufite? Ubu mu gitondo ibyutse ikaguhereza fagitire kuva mu kwezi wavutseho kugera uyu munsi, wabasha kwishyura? Icyo nshatse kuvuga rero ntabwo ari uko nshatse kukwibutsa ko uri mu ideni, ariko ndashaka kukubwira ko turacyafite ibintu byinshi byo gushimira Imana. Yego hari ibyo itarakora, hari ibyo rwose itarakora, hari ibyo itari yagukorera, hari ibyo yakubwiye itari yakora, ariko ndagira ngo nkwibutse ko hari ibyo yakoze, nawe ukwiriye kuba uyishima uyu munsi. Haleluya! Dufite byinshi twakabaye dushima Imana, dufite ideni rinini twakabaye natwe ubwacu twiyishyuza, tuvuga ngo Imana ifite ibintu byinshi yadukoreye. Yego, tuje rero, narinje kuganira nawe, narinje kukubwira ko uri umunyamahirwe w'uyu munsi. Narinje kukubwira ko Imana yakuremye ifite gahunda, ifite impamvu. Narinje kukubwira ko na biriya ubona wenda bitaratungana neza, igihe kizagera bitungane. Haleluya! Ijambo ry'Imana niryo tugiye gusoma mu kanya, turarisanga muri Yosuwa igice cya 1 umurongo wa 8, handitse ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone gukurikiza ibyanditsemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe, ukabashishwa byose. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo iki gitabo cy'amategeko, iyi Bibiliya tubana nayo bya buri munsi, ngo ntitukabure kuyihamisha akanwa kacu, yewe ngo tujye tuyitekerezaho ku manywa na nijoro. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo niba hari icyo ukeneye, niba hari icyo ushaka, aya magambo ari muri iki gitabo ntukareke kuyahamisha umunwa wawe. Haleluya! Ijambo ry'Imana ni ukuri riravuze ngo ntitukareke guhamisha aya mategeko umunwa wacu bya buri munsi. Dukwiriye kuba tunayatekerezaho aya mategeko ku manywa na nijoro, kugira ngo aya mategeko adukorere, nuko tugomba kuba tuyatekerezaho ku manywa na nijoro. Haleluya! Ushobora kubyibaza ukavuga uti si ubwo urumva urabona mfite byinshi byo gukora, mfite byinshi byo gutekereza, ariko ndagira ngo nkugire inama, ntabwo aya mategeko azagukorera igihe cyose utayatekerezaho ku manywa na nijoro. Ibyanditse muri iki gitabo ntabwo bizagukorera igihe cyose utabihaye agaciro. Ntabwo mbizi niba ubyumvishije, ariko ndagira ngo nkugire inama nanjye nyigira. Ibi byanditswe muri iki gitabo dukwiriye kuba tubitekerezaho ku manywa na nijoro, tukabigira ibyacu, tukabishyira mu buzima bwacu, bigahinduka ubuzima bwawe bwa buri munsi. Wifata Imana, wishaka Imana mu gihe cy'ibibazo gusa, hanyuma ngo mu gihe cy'ibisubizo wumve ko nta kintu ukwiriye kubaza Imana. Wibaza Imana, nako wisenga mu gihe cy'umubabaro gusa, ariko mu gihe cyo kunezerwa, nta mwanya ufite. Igihe cyose wasohotse, igihe cyose nta mwanya wayibonera. Igihe cyose akazi kabaye kenshi, ariko cya gihe udafite akazi wirirwa gusenga ubwira Imana, waba ugenda mu muhanda ukaba uyibwira ngo: "Mana, mfasha, umpa akazi, dore ndananiwe, dore ndababaye." Ariko igihe wakaboneye akazi ntabwo wasubiye gushima, ntabwo ukigira umwanya wo gusubira imbere y'Imana, ntabwo ugifite umwanya wo kujya mu bintu by'Imana. Rimwe na rimwe abantu baravuga ngo turakabya. Wabonye akazi, ubu noneho bimeze neza. Wa munsi wajyaga wiriza abapasiteri ubasengesha, ubabwira ngo nibagusengere ubone akazi, akazi rero karabonetse, ubu barakabya. Pasita arakubaza: "Kuki utaje gusenga?" "Ariko pasita, nawe urakabya, dore maze icyumweru ntangiye nabonye akazi." Yego, uragafite, ariko na cya gihe utari ugafite wabonaga umwanya wo kuza gusenga. Ndagira ngo nkubwire ngo mu bintu byose ukora, mu bintu byose ubamo, mu buzima bwose uhura nabwo bwa buri munsi, ntukwiriye kuba uburamo umwanya wo gusenga, wo gushaka Imana. Bibiliya irabivuze neza ngo kugira ngo iki gitabo kigukorere, kugira ngo aya mategeko agire umumaro mu buzima bwawe, agire ibyo akora, ni uko tugomba kuba tubihamisha umunwa wacu kandi tukayatekerezaho ku manywa na nijoro, kugira ngo tubone uko akurikizwa ibyanditswe byose. Uko ibyo byanditswe bigomba gukurikizwa ni uko aya mategeko tugomba kuba tuyibwira ku manywa na nijoro, ngo niho azahirwa, nibwo uzahirwa mu nzira zawe, ukabashishwa byose. Bivuze ngo kubashishwa byose égale kuba wabashije kubahiriza aya mategeko, wabashije kuyatekerezaho ku manywa na nijoro. Iki rero nicyo Bibiliya idusaba, nicyo dusabwa, nicyo buri munsi ku manywa na nijoro Bibiliya ivuga ku buzima bwacu. Tugomba kuba turi abantu bumva, tugomba kuba turi abantu bubahiriza, tugomba kuba turi abantu basaba Imana kubana natwe bya buri munsi. Yego, tugomba kuba turi abantu babwira Imana ngo turahari. Tugomba kuba turi abantu tuboneka mu bihe byose. Imana yakubona, yagushaka ikakubona, hanyuma waza wagira ikibazo akaba ari nk'inshuti yawe. Reka nk'urugero rwiza rw'inshuti: inshuti udashobora kubona mu byiza, biragoye ko uzayibona mu byago. Nugera mu byago ukabona umuntu araje, uzamenye ngo mu byiza ba bantu, niba wabonye abantu batanu baje mu byago, mu byiza bazikuba baba 10. Ariko igihe cyose uzaba uri mu bibazo, uzarebe abantu baraguhunga. Wa muntu rero wabashije kukwihanganira, wa muntu wabashije kubana nawe bya buri munsi, wa muntu utarigeze ukurekura, uriya ni we nshuti yawe. Wa cyagihe igihe wari uri mu byago, igihe watakaga, igihe wabwiraga Imana ngo: "Mana, ndashaka akazi," ukabona ibyitayeho, ukabona irabikoze, ukabona iguhagazeho, ukabona igendanye nawe mu bihe bikomeye, ukabona ntugaragaye, ntubonetse muri rubanda, ukajya kubona ukabona ibintu bigenze neza, ku munota wa nyuma ikabigenza ukundi kuntu, ukabona akazi. Uyu munsi ndagira ngo nkubwire ko iyi ariyo nshuti nzima. Hararoya! Ndashaka kukubwira ngo ibi ukwiriye kubyibwira ku manywa na nijoro. Niba ushaka kuba inshuti n'Imana, niba ushaka kugendererwa nayo bya buri munsi, niba ushaka kubana n'Imana buri munsi, igitabo cyitwa Yosuwa kiratubwiye ngo ku manywa na nijoro tugomba kuba dutekereza ku Mana, tugomba kuba twibwira ibyanditse muri icyo gitabo ku manywa na nijoro. Dukwiriye kuba dufata umwanya munini wo gushakisha Imana mu buzima bwacu. Imana iguhe umugisha, Imana ibane nawe kandi igushoboze. Igushoboze. Narababwiye ngo kubana n'Imana ni ukwitoza.